reka nkwihera amafaranga aka kanya nimba ufunguye ino video. Ngiye kwihera amafaranga ugomba kurya mu uku kwa munani, ndetse wanabishaka ugatangira kuyarya mu nyusirizo z'uku kwezi kwa karindwi. So kiri ubukore rero uri buze gufungura telefone yawe, hanyuma ujye muri Play Store wandikemo ijambo PCM Wallet, PCM Wallet, hanyuma uyikande. Dore ni iyi ngiyi PCM Wallet, ni iyi hanyuma wowe icyo urakora urakanda kuri install. Ngiye kubera ko irimo ndakora open. Ibyo rero iyo birangije ukora open, tegereza ifunguke, hanyuma ukreye account. So gute rero ukreye account? Icyo ukora ugenda ukanda kuri aka kantu, hanyuma ugakanda kuri in. Kubera ko ari ubwa mbere uhageze, ukora sign up. Hano hasi handitse ngo sign up, aha niho ukanda akangaka, hanyuma ugakanda sign up uko ni ubwa mbere. Then so iyo umaze gukanda sign up uhita ukanda kuri OK, ubundi ugashyiramo email, ugashyiramo email yanjye, hanyuma namara kuyishyiramo ugakanda hano handitse ngo send code. Icyo bakora ni ukonyohereza code ikaza kuri email. So hano ndabanza nkore verification. Tegereze. So ya verification code yohereje kuri email. So icyo ukora rero uhita usohokamo hano ukaza ugafungura Gmail. Amara gufungura Gmail ukareba ya email yawe bakohereje yamaze kugeramo, hanyuma ugakopiya ya code, baguhaye, ugahita ko uza ukayipestingamo hano hanyuma ugahita ko uclear passwords. So nimba rero ngiye clear password, ndakuraho video mbaze nkwiye password, uclear password hano hasi ukongera ugashyiramo ya password ukizemo hejuru, hanyuma hano hasi ugashyiramo referral invitation codes. Ubwo ni umuntu wagutumiye. Iyo rero ndaza kuyishyira muri description y'ino video, uraza kuyisangamo referral codes aba uzagikoresha. Nkwibutsa ko iyi PCM ubu ngubu uyu munsi tarajya ku isoko kuri black market cyangwa se kuri ya masoko atemewe iri kugura $800 y'amanyarwanda. So rero tekereza umunsi yagiye ku isoko kandi mwabizi kuri black market baba bazigurisha makeya. So reka dushyiremo rero passwords. Hanyuma rero ukirangiza gushyiramo password uhita ushyiramo referral codes. Murabona ko namaze kuyishyiramo. Hanyuma iyo birangije ukanda hano handitse ngo continue, kanda continue, hanyuma ugategereza registration successful. Hanyuma urabona ko bambwiye ngo kuloginga nihuse njye nshyiramo fingerprint. Ushatse rero ukanda hano kuri enable, hanyuma ugashyiraho igikumwe. Urabona ko amaze kwinjira muri wallet yanjye, nagezemo indani. So iyo ukimara kwinjiramo rero umaze gukorera account, uhita ukanda hano kuri aka kantu kugira ngo buri wese arakabona. Hano handitse ngo mining. Icyo ukora uhita ukanda hano kuri mining, wamara kuhakanda ugahita ukanda handitse ngo tap to mine. Hano hagati ugatapinga, tegereza. So ubu natangiye ku mining. So ndaza rero kugaruka nyuma y'amasaha 24, ubwo ni umunsi wose. So nkwibutsa ko mining uko ugenda mininga buri munsi niko bagenda baguhereza ibihembo byinshi bigiye bitandukanye. So rero izo ndibuze ku mininga ziraza kujya aha ngaha.
kazagaruka nyuma y'amasaha 24. So rero nuko binjira muri PCM wallet, nawe ntuyihombe. N'ibindi byinshi nzagenda mbikwigisha. Wowe ntugende udakanze subscribe kugira ngo uzajye umenya n'andi makuru menshi tugenda tukugezaho. Imana ibarinde.